Reka uyu munsi tuganire ubwenge bugenga amarangamutima mu kurera ibiragano by'ejo. Ese noneho buri munsi uzana n'impinduka, nta gihe ubumenyi bugenga amarangamutima bwigeze buba nkenerwa. Nk'iki gihe nk'ababyeyi n'abarezi, ni inshingano zacu kumurikira abakiri bato n'urubyiruko tuberekera mu bumenyi n'imigirire bishingiye ku mahame mbonezabupfura, ibizamurikira mu guhangana n'inzitizi batazabura guhangana nazo mu buzima. Iyi nyandiko ni ikusanyabitekerezo rishingiye ku gusobanukirwa uruhare rw'imyifatire yacu nk'abakuze, ibigo ndetse n'umuryango mugari ku byo twiteze ku myumvire y'umwana mu muryango wa none. Ubuzima tunyura mu mabyiruka yacu nibwo burema indorerwamo tureberamo isi tuzengurutse, bukaba ari nabwo bugira impinduka ku ndangagaciro zacu n'agaciro twibonamo. Intego igamijwe hano ni ukuganira ku nzira igoranye abakiri bato banyuramo ndetse n'impinduka ku buryo biyumva zizabakurikirana mu mibereho yabo, zishingiye kuri ibyo bitandukanye bagenda bacamo mu rugendo ruva mu buto bagana mu cyiciro cy'abakuze. Mu gusobanukirwa n'izi mpinduka, dushobora mu bufatanye magiranire gukorera hamwe mu kurema isi ibereye abato, mu kubakamo ubushobozi bwo kwiyumvamo imbaraga no kuba abantu bashoboye. Mbere yo kurebera hamwe urugendo rwo kubaka mu bato imigenzereze yubakiye ku bwenge bugenga amarangamutima rero, ni ngombwa gusobanukirwa ko kuba iyi migenzereze mu bato bigomba guhera ku bayibamo, aribo twiga ubwacu, kuko n'ubundi bavuga ko ujya gutera uburezi bw'ibanze. Ntabwo rero watanga icyo udafite. Ubushobozi bwacu bwo kwiyubakira imibereho ishingiye ku bwenge bugenga amarangamutima ni wo musingi abato bacu bashingiraho gusobanukirwa no kwiyubakamo nabo ubwabo ubwo bushobozi mu mibereho yabo. Hari zimwe mu nama ku ngamba zadufasha kwiyubakamo ubwenge bugenga amarangamutima ubwacu. Ahangaha dusangamo iya mbere, kwimenyereza ibihe byo kwitekerezaho kugamije gusobanukirwa amarangamutima yawe. Harimo kwihangamo kwisuzuma kugamije kwimenya mu mihindagurikire itandukanye y'amarangamutima. Kabiri, kwibakamo umutima w'impuhwe. Harimo kwihatira gutega undi amatwi no kugerageza gusobanukirwa uburyo yumva ibintu nubwo mwaba mutabyumva kimwe, kwishyira mu mwanya wundi kugira ngo ubashe kumwumva neza. Gatatu, gusubiza ku murongo amarangamutima yawe. Itoze kugenzura amarangamutima mu buryo bukubaka ubuzima, harimo gukora imyitozo irwanya cyangwa igabanya stress, guhumeka byimbitse, meditation n'imyitozo ngororamubiri. Kane, kwitoza imico mbonezamubano. Kwihatira kunoza uburyo utumanaho n'abandi no kwaguka mu mico mbonezabupfura. Guharanira kuba umuntu wagukiye kwakira buri wese ubufatanye buzira uburyarya. Gatanu, kwaguka mu bumenyi. Ntacyo byangije guhorana amatsiko avomerera ubushake bwo kwaguka kurushaho mu bumenyi bw'ubwenge bugenga amarangamutima. Gukurikirana ibiganiro cyangwa se amahugurwa kongerera ubumenyi muri iyo gahunda. Inama ku buryo bwo kwigisha abato inzira y'ubwenge bugenga amarangamutima. Iya mbere ni uko kuri intambwe tugiye kurebera hamwe uburyo buboneye bwo kumurikira abato n'urubyiruko mu nzira ibaremamo ubwenge bugenga amarangamutima, ishingiro rihamye ry'imibereho iboneye mu mubano n'abandi. Kabiri, batoza ururimi rusobanura amarangamutima. Batoza amagambo akoreshwa mu gusobanura amarangamutima n'ibyiyumvo, bityo babashe kuyasobanukirwa mu gihe bahuye nayo, bayabwiwe cyangwa se nabo ubwabo bakeneye kuyakoresha mu gusobanura neza uko biyumva cyangwa gusobanukirwa neza uko undi yiyumva. Gatatu, gushyiraho umwuka w'ubusabane magirane kandi budaheza kuri bose, aho dusanga buri mwana abasha kwirekura no kuvuga yisanzuye ku buryo yiyumva, mu bandi nabo bubatswemo ubushobozi bwo gutega undi amatwi utamushyize ku munzani. Kane, batoza umuco wo gukemura amakimbirane mu mahoro. Bereka ibyiza byo gukemura amakimbirane mu mahoro, wita ku kubasobanurira akamaro ko guharanira kuva ku izima no gutega undi amatwi. Shishikariza abato gutinyuka kuganira byeruye ku mpamvu z'amakimbirane abahanganishije no kugana mu nzira y'igisubizo kiboneye ubwabo. Gatanu, dusangamo imikino ibatoza gusobanukirwa amarangamutima, harimo udukino, udukuru cyangwa se ibihangano bifasha abana gusobanukirwa amarangamutima barimo cyangwa ari mu bandi. Gatandatu, harimo kubiha impuhwe mu bana, hifashishwa kubara inkuru zikurura amarangamutima maze muziganireho abana bavuga icyo bazitekerezaho. Umwanzuro, gutoza abato n'urubyiruko imigirire ishingiye ku bwenge bugenga amarangamutima n'urugendo rw'impinduka rutangira ku kwiyemeza ubwacu kwiyubakamo iyi migirire. Mu kwiremamo kwimenya, umutima w'impuhwe ndetse n'imico mbonezabupfura ubwacu, tuzaba turi gutegura abato umusingi ushingiyeho ubumenyi bugenga amarangamutima. Muri ubu buryo rero tuzagira uruhare mu kubungabunga amarangamutima, kububakamo ubushobozi bwo kwigira ndetse kubaho ubuzima bwuzuye bushingiye ku bwenge bugenga amarangamutima. Nadusorera ikiganiro cyacu naho ubutaha ku ishuri.